uyu mwanya ndanezerewe ndi gushima Imana y'ibyo yakoze shima n'abantu bayo kuko banyumvise bakamfasha Imana yo mu ijuru ibaho umugisha mwinshi ndagira ngo udufashe niba uri buyizingure niba turi bugufashe sinzi kugira ngo abantu babanze bayo ariko iracyabura ibintu byinshi ntago nareka kubivuga iracyabura ibintu byinshi ikeneye imitako ikeneye ibiki byose ni kanzu y'abageni ni kanzu y'umugeni ariko iraho iri simple ikintu cyatumye nyizana none nabwira aba mama nababwira ngo ejo heza harahari impinduka y'ubuzima irahari uyu munsi kurira kwararira umuntu ariko ejo bwa kimpundu sikavuga Yesereka tubasuze bakunze ba Yego TV show twizere ko mukomeje kugira ibihe byiza mu cyese tandukanye muherereyemo turi kumwe na mama Angelique ni wa mama twagiranye ikiganiro sorry ikiganiro hafi cy'amasangira ngo atatu niba ntibeshye nacyo kiganiro kirekire kimaze kubaho Yego TV show yashyize hanze aricyo kiganiro kinini gifite igihe kinini ariko byari ngombwa kubera ko uno mama yagombaga kuruhuka yagombaga kuvuga yagombaga kugira ibyo asohora kugira ngo umutima we uruhuke uyu munsi turi kumwe nawe rero ariko ntago turi kumwe nawe nk'ubwa mbere ahubwo turi kumwe nawe mu buryo bwo gushima kubera ko mwamubaye hafi mwaramufashije abamusengeye abagize icyo bamwoherereza uyu munsi arashima ari nabyo ari buze kubibwirira Angelique turakwakiriye nanone kuri Yego TV show murakoze cyane umeze ute ndaho ndashima imana n'abandi nibambone barabona yuko biratandukanye n'ubuzima nari ndimo mbere hari ikintu cyahindutse ndashima Imana kuko niyo ya mbere yo gushimwa igikurikiye ngashima ibiremwa byayo yaremye kubw'imirimo bakoze ndabashimira cyane yego yigereza mikoro neza kugira ngo abantu baze kumva ubuhamya bwawe ndetse n'ishimwe ryawe haciye igihe kitari gito hari haciye nk'igihe kingana n'ikiburiye muse ntiharimo nk'amezi nk'atatura amezi atatu ane hafane gukyo tuganiriye reka ndebe niba nshobora kuba ari nko guhera nko mu kwezi kwa kabiri hari ndumva ari nko mu kwezi kwa kabiri twakoranye ikiganiro mu kwezi kwa kabiri ubu turi mu kwezi kwa gatandatu reka nze ndebe ndahita mbibona hanyuma rero kuva kiragi kuva nyuma ya kiragi kiganiro ubuzima bwa Angelique bwabaye gute nyuma ya kiragi kiganiro ubuzima bwa Angelique bwarahindutse ntabwo bwakomeje gusuka bwari buri kiragiye byari binkomereye kiragiye nari ndi mu bibazo bikomeye cyane yemwe nari nihebye sinabonaga rwose no gupfa umuntu yapfa akabavuye mu isi ibintu byari byarankomereye nari mfite ibibazo byinshi yego ariko kira kiganiro maze kugikora ibintu byarahindutse kandi nubabibona bibona ko hari ikintu cyahindutse kuri njyewe ubyibura mfite kwishima ndaseka kiragiye no guseka byari byarananiye yago byari byarananiye pe kuko nararibaga nareba hirya nkabona nta wapi nareba hino nkabona wapi nakwibuka ko hari ikintu nize uyu mwanya muri uriya mwanya ntashobora kuba nagenda ngo nigurire n'igikoresho nsubire ku isoko yego nkabona birenze uko njyewe mbitekereza ariko uyu mwanya ndanezerewe ndi gushima Imana y'ibyo yakoze shima n'abantu bayo kuko banyumvise bakamfasha Imana yo mu ijuru ibaho umugisha mwinshi aho ndi buri gihe mba ndi kubasabira iyo mbyibutse ndabasabira iyo mbonye uyu munsi nshobora kuba nabona n'ibihumbi bibiri nabikoreye nkavuga nti wende uyu munsi abana banarya yego kandi niyo byabuze uyu munsi simbibone mba niringiye ko ejo nabibona nabikoreye rero ndashima Imana kubyankorepe urashima Imana ni ikiganiro kimaze amezi atatu ni ikiganiro kimaze kurebwa n'ibihumbi 99 ni ikiganiro gifite amasaha atatu iminota itatu amasegonda 58 ni ikiganiro twagiranye na Angelique umumama wavugaga urugendo rw'ubuzima bwe ndetse n'ibyaho yagiye ahurira nabyo mu buzima byari bigoye cyane ariko akabana nabyo kandi akabasha no kubicamo yego niwe turi kumwe kano kanya ariko agarutse aje kubashimira uti byari bigoye cyane ariko abandi bakanukanye barabona ko bitandukanye nuko nari meze tubwire ibi bintu bimwe na bimwe byahindutse mu buzima bwawe kubera kiriya kiganiro mu bintu bimwe na bimwe byahindutse mbere na mbere hahindutseho ko ari byinshi yagwa ni byinshi byinshi pe ahantu nari ntuye abantu baramfashije bamfasha kuhimuka ndashimira abantu muri aka kanya umuntu wese wagize uruhare arimo ambwira ngo imuka aho hantu baramfashije kandi narahimutse ubu ngubu ndahandi
nabaga mu nzu y'icyumba kimwe na salon handi gikondo yego yego ahantu mva hafi na toilette yago simbizi buriya buriya munsi ndabonaga wago oya nuko nakintu nabonaga nabikora ariko nabonaga wagowe n'uko nabonaga isazi noneho isazi zasangaga yago sinzi nimba tarabibonye ni umbona uzihungura nuko abantu batabibonye ariko ngiye numvaga binteye isoni nkavuga ati se mara noneho ino toilette irimo irasatira umushyitsi cyane kugira ngo imwereka yuko iri hafi nta nubwo nabajyaga mbona ko byakundaga kubaho urya munsi narabibonye ndumirwa ariko aho hantu narahimutse ndashimira abantu rero bamfashije kuhimuka ubundi mu nzu y'ibyumba bibiri na salon ubu usigaye uba mu nzu y'ibyumba bibiri na salon wow yego narahimutse rero ubwo nabyo nukuri imana ihabwa icyubahiro ikindi kintu nagize naguze imashini nari mfite ikibazo cyo kudoda narabuze ikintu nakoresha ariko kandi mbiza ari umwuga wanjye ariko ntasubira ku isoko ngo mbashe kuba nakora bingoye bireba nkabona ntazi ukuntu bimeze ndashimira rero umuntu wanguriye imashini yego harimo abantu bambwiye batunyamuneka nusubira kuvuga ntuzatuvuga amazina twakoze kubera yuko ari ngombwa ngo dukore ariko aho bari bariyizi nawe ndamushimiye imana yo mu ijuru imuha umugisha yanyohereza amafaranga yo kugura imashini rero aherereye mu cye gihugu ari muri Amerika muri Amerika numu papa numu mama numu mama numu mama reka tumushimire cyane ubwo we araza kwiyumva mama warakoze kuko twebwe akenshi ibiganiro dukora wenda na Angelica araza kubivuga ntago dukora ibiganiro tugamije inyungu zacu zacu bwite nazo ziba zirimo kubera ko hari ibyo wenda ibiganiro dukora bitwinjiriza ariko ikintu kidushimisha kurusha ibindi nuko tubona umuntu twakoreye ubuvugizi afashwa nicyo kintu njyewe kinshimisha kurusha ibindi byose kurusha nayo mafaranga kurusha n'iki rwose iyo mbonye umuntu nakoreye ubuvugizi yafashijwe nicyo kintu cya mbere kinezeza umutima wanjye nkumva umuntu wese waragize icyo atanga kugira ngo uwo muntu afashwe nanjye namusabira umugisha reka wa mama we si nkunzi izina ariko Angelique we arakuzi kuko waramufashije hanyuma nitushimira umumama wamufashije kugura imashini wiyumve rwose wiyumve ahantu uri wakoreye umugisha yiyumve yiyumve yarakoze Imana iguhe umugisha komeza utubwire urimutse icyo ni ikintu cya mbere cyakubayeho baragufashije wimutse aho wabaga habi ugiye mu nzu y'ibyumba biri na salon uguze imashini waza duherukana utanafite smartphone nari nyifite ariko ishaje ishaje ukuntu yego umuntu nawe wayinguriye ndamushimiye kuko nawe yanyohereje amafaranga ngo ngigure icyo gihe twaravuganaga bikanga ndamuganiye rero telefone yanjye irashaje kugira ngo mvugane n'abantu bari hanze birangora nawe anyohereza amafaranga ngo ngigure nawe Imana imuhe umugisha ni umupapa yego nawe ahari Imana imuhe umugisha yarabikoze yatumye uyu munsi Angelique agira communication yihuse warakoze cyane kuko bimwe mu bintu bikomeye hano ku isi bituma ubuzima bw'abantu bukomera cyangwa bugerwaho cyangwa bugiraho bugera harimo ikintu kitwa makuru harimo ikintu kitwa information yagukoreye ikintu gikomeye nawe reka tumushimire yego Imana yo mwishuri nawe imuhe umugisha ahari nawe ariyizi ikindi ndi gushima nyine cyagiye uruzi ko waje nta ntebe nari mfite sibari mbonye ko nta ntebe nari mfite yego nta ntebe nari mfite umumama nawe wanguriye intebe Imana nawe muhe umugisha ari muri Canada yarambwiye ngo simfite amafaranga menshi ariko aya ngaya uyakire urebemo intebe wagura ariko izo yanguriye ni ukuri yo mu ijuru muhe umugisha yarakoze cyane kubitekereza gusa ikintu nagerageje gushyira mu bikorwa ikintu cyose umuntu yagendaga ambwira wenda ibindi bikaza nyuma ndanashimira umuntu nawe wamfashije kwishyura minerivare y'abana ikibazo cy'abana yarakimbajije arambwira ati se abana bafite ibirarane bingana iki n'ibiki byose nyine arambaza nanjye ndamusobanurira arangije nawe aramfasha kunyishyurira nawe ahari nawe yiyumva Imana imuhe umugisha nakabaye mbavuga amazina nakabaye kuko ndabazi ariko barambushije baravuze bati iyo ukoreye umugisha ntabwo uba ukoze ngo isi yose ibyumve kuba kuyo gutanze ntabwo kubwira ukundi ngo nawe ngo byagenze gutya ariko bose aho bari babyumve nyine ndabashimiye hari n'abandi bagiye bamfasha mu buryo bw'amasengesho harimo abandi bagiye bamfasha mu buryo bw'amafaranga nyine umuntu akanyoherereza amafaranga abamfashije kugira ngo nongere wenda ntangire ku bintu by'abageni nisubire mu kazi nkore wenda kuri ayo mafaranga bagiye banyoherereza yago nyine byamfashije no kugira ngo nayo nsaguye mbashe kuba nagura tiseme na udodi kanzu nuko nanze kuzana n'utundi twatundi tw'abadoneri wenda ntabwo mfite byinshi ntabwo mfite byinshi kuko ntabwo mfite nk'ibintu nakwambika nk'umugeni ngo wese mwambike kwa kundi uziba umugeni yambara n'abasore n'abakobwa n'ibiki byose oya ntabwo iyo kategori nayo nayigeraho ariko aho
ngejeje ndashima Imana ko nabyo mbifite ubu ngubu wenda ku ntambwe nateye Imana nikomeza kungirira neza nzakomeza wenda ngende nongeraho n'utundi nongeraho n'utundi mbashe kuba nafata ubuzima numva nashakaga kubamo nkuko na mbere nabubagamo yego nta bitero byakugabweho nyuma yakira kiganiro ehita abantu nago byabura yakandi nago byabura mu bintu bitabura icyo ngicyo cyo nago cyabura gusa nago nari mbizi yago nago nari mbizi yuko njye gutanga kino kiganiro ubundi nago pe mbere mbuga njye kwa Sabine nago nari mbizi ko bibaho numvaga njye gutanga ubuhamya bwanje nyine mani guha umugisha yago n'ukuri guha umugisha iri mu gihugu cyo mwijuri irabizi ko iyo njye gushimira abantu bamfashije buri urimo cyane bikomeye cyane pe kandi nasabye wanje kunyakira mbere nago nabura kumushimira nuko ndi hano nawe yarakoze kuko byatumye menyekana nawe rwose imana yo mwijuri nawe hari mu umugisha yewe wowe rero nago nabona ukuntu ndivuga bese gikukandakanda gikuguyagoya gikuba hafi kuko twebwe tukubaye hafi nanubwo byaba buriya byiza kurenza imana buri imana iri hafi y'umuntu twese tuyiziraho ariko bugira idahari abantu bakakuzira nanubwo byanakunda cyangwa se baza irabanza bakaza bayikurikiye rero warakoze cyane kuko waramfashije ubu ndishimye wenda ndanaseka pe ndaseka ubu ngubu mbone ko hari ibintu by'impinduka mba numva mu buzima bwanjye meze neza none numva najya mu bantu numva byibura nanavuga biremera akundi nabonaga yago nta hantu mfite ho kuvugira uzi ko nkamuhanga nabagamo ntagega nifuza guhura n'umuntu byibura twa twarahuye bwa mbere kuko ubuzima nari ndimo icyo gihe n'ubuzima nari ndimo ako kanya hariya mwasanze bwari buhabanye cyane n'ubuzima nabayemo nkiri muto simo bwanjye bwari bwarahindutse bwarabaye bubi nariyanze mbona isirimo kunshiriraho nibaza se biragenda gute eh bakambaza minerivale y'abana nkabona byanze none wo kugira yago ha se byari bindi ubu ngubu niyo ngiye ngakorera ibyo bibiri wenda uyu munsi nkabibona ejo wenda sibiboneke ariko mba mvuga nti byibura mfite akantu ko gukora uko byagenda uyu munsi nimba bitemeye ariko ejo bizemera abana bameze bate se barishimye abaho barishimye bameze neza yagone kuri ntago ari kimwe na mbere ubu ngubu byibura uko mpagaze ubu byibura mba mvuga nti ejo birashoboka ko kubaho noneho harahari uziko hari ahantu ugera ukavuga uti shani imbere ntawo ndi kubona pe ukabona umeze nk'umuntu uri mu isi yo kwizunguruka wo gusa ukabona ahantu uhagaze ariho wowe ugera ukagaruka wikaraga ukaba ariho uhingukira ariko ubu ngubu noneho ndi gutekereza yuko n'intambwe yo kujya imbere birashoboka kuko naje kubona yuko Imana ari urukundo Imana ari igitangaza Imana ishoboye kandi ikomeye nago nabivuga ngo byumve siko na mbere hari iby'itankore hari ibyo yagiye inkorera nkayibona ariko muri kiragiye byari binkomereye nongera kuyibona ingarutseho kandi ingarutseho bikomeye nago ingarutseho byoroheje yago yego kuko yampinduriye byinshi inyereka yuko nubwo biba bikomeye nubwo ubona yuko ubuzima burangiye ariko hariho no kongera gutangira kongera ukabaho kandi bikemera reka dushime imana kuko nicyo kintu dushoboye ubu ngubu ni nacyo twashobora cyane kandi twabisezeranyije imana buri muntu wese ngiyewe nkore ibuvugizi cyangwa mfashije sezeranya imana ko nimbona impinduka ku buzima bw'uwo muntu nzayishima imana ibyumve ko nyishimye ko hari icyahindutse ku buzima bwawe imana yongere ibyumve ko nyishimye ko yacishije mu bantu bayo yego abantu bayo bakagufasha yego imana ibyumve ko kandi nyiragije n'abandi bantu nzakorera ubuvugizi cyangwa abo nzaganira nabo mu buryo bwo kubasabira ubufasha ndayibisabye abo bantu bazabona abantu babafasha imana izajya ibihari itanga imigisha bisabye mbere hanyuma rero uyu munsi ni umunsi nakwita ko ni umunsi udasanzwe iyo mpuye n'umuntu nafashije nkabona yiteje imbere nkabona harantu yavuye naho ageze nibyo navuze tugitanye nicyo kintu kibaho kinshimisha cyane iyo mbonye umuntu nafashije cyangwa nakoreye ubuvugizi haraho ageze heza birashimisha cyane nkababazwa cyane noneho no kubona naragerageje gufasha nk'umuntu ariko ukabona nta mpinduka nimwe kandi ubizi ko hari ubufasha bwamugezeho abo bantu ndabizi ko kuri channel yanjye cyangwa kuri Yago TV show hari abantu mwagiye mubona mukabamenya mukanabafasha ariko uyu munsi mutazi ngo barihe rwose abo bantu baba baragiye bitwara nabi ntimukanjugunyeho umuriro ntimukanjugunyeho ibintu bibi wenda ngo umuntu ngo yaburiwe irengero uwo muntu abaritwaye nabi none Sanjerike singuyu tumaze amezi atatu yonyine tuganiriye ariko urabona ko yarahindutse
yagona aka kanzu nambaye nako ni dede ni we wakidodeye aka kanzu wambaye urumva ibyo ndimo kubwira abantu kugira ngo bajye bakuramo amasomo hari n'indi kanzu yitwaje hano turaza kwibereka ya doze kanzu yabageni rwose arakubwira ati uyu munsi mfite smartphone arakubwira ati uyu munsi mfite intebe mu nzu arakubwira ati uyu munsi mfite ariko hari abagiye babona ubwo bufasha bushobora kuba bunaruta ubwo Angelique yabonye bagahita bigira muri affaires zabo bikarangira basubiye hahantu habi bigeze kuba noneho ugasanga nk'abantu baranyenke batari ko runaka yagiye kubera ko bigize kubona mufasha cyangwa mukorera iki ubuvugizi eh ntabwo njya nkorera ubuvugizi umuntu ngo shireho nimero yanjye shireho nimero y'uwo muntu kavuga ni rwose muhite mu mugero straight up mu mugereho aho kugira ngo muce kuri yago muhite muca kuri uwo muntu nyirizina bariwe mwinyuriraho abariwe muvugisha kuri zaguhumugisha pe ubyitwemo nabi rero akenshi kugira ngo yago niwe wabigizemo uruhare nyabuneka Angelique ni urugero rwiza yago ukiri mwisi murangusaba imigisha kandi n'abandi bose buri bafashije barayigusabira kireka ari ubundi bugwari urumva ukiri mwisi Imana izaguha umugisha kandi no muri bwa bwami tuzahindura no kuri zakwibuke ndatekereza ntizagusige hejuru yuko kuri uyu munsi ufite ibikorwa byinshi korera abantu kandi bitandukanye yago hano hanze hari abantu benshi baba babaye nange mu baba babaye wasanzemo kandi wankuyeyo pe rero ntago ubu ngubu uyu mwanya icyo nakora ni ukuvuga ngo mbwira Imana ngo niguhe umugisha umugisha wonyine rero ukiri mwisi n'ukuri igi gufasha n'ibyawe byose igi kureberera nikizagukomokaho cyose zibuka abantu bafashije bose bazabyungukiremo ntihazagire uzabihomberamo uwo mugisha ndawakiriye kandi nzi neza ko Imana ida ntago Imana ikiranirwa hari umuntu uvukira gukura abandi mu makuba nawe rero ubwiri muri aho nubwo utari ubizi wenda kera ukiri umwana n'ibiki byose ariko nicyo wari uri cyo nyine nuko nyine reka mbishimire Imana ko uwo muhamagaro yawuntoranyirije ikavuga ngo reka bari byo nikorera kandi nzi neza ko izakomeza kumba hafi no kumfasha hanyuma rero uyu munsi waje witwaje ikanzu hari ikanzu mbona waje witwaje nshime n'Imana ko n'ikanzu waje wambaye ari we wayidodeye yego mu bushobozi bwaturutse mu bantu batandukanye uyu munsi ukavuga uti nanjye hari abo nshaka gufasha hari abo nshaka kudodera hari abo nshaka kugira ibirori byabo nkabibamo hari abo nshaka kumvaho nanjye hari icyo nabafasha niyo kandi yaza akagura n'uwo mwambaro ibyo aribyo byose na wambara ukamubera mu ifoto bikaba bigaragara ko asa neza ari umugeni usa neza hari ikintu ndiwe namufashije tureka kurebera inyungu mukumva ko azanye amafaranga arayaguhaye umuhaye ikanzu turebere no kuba ubwo bwiza bw'icyo kintu wadoze kigiye kugaragara gute kuri uwo muntu iyo kanzu ndagira ngo udufashe niba uri buyizingure niba turi bugufashe sinzi kugira ngo abantu babanze bayirebe yego ntabwo ari ngombwa mumfashe cyane arahita yivamo yego gusa icyo navuga wenda mu bushobozi nabonye nayikoze uko nshoboye nyine ariko iracyabura ibintu byinshi ntabwo nareka kubivuga iracyabura ibintu byinshi ikeneye imitako ikeneye ibiki byose ni kanzu y'umugeni ariko iraho iri simple ikintu cyatumye nyizana nagira ngo nereke abanyarwanda yuko yakanzu navugaga na dudaga bigibura koko mbasha kuba nayikora yego isa nk'uyirambura imbere yawe gutya barebe nta kibazo yuko mbasha kuba nayikora ariko mu by'ukuri nta gitatse nta gidekoye aho nagereje ku bushobozi bwanjye ubwo nicyo nakoze ariko bivuge ngo ndacyarimo gutekereza kuvuga ngo nzagenda ngikoraho buhoro buhoro kuko ibikeneye amasaro kwitaka byemo neza wongera bisubiremo birahagarara nka miliyoni zigezemo muri eshanu byibura dukeya waba utangije ukavuga uti byibura ubundi atangiye n'uzaza aza gukodesha afite ibintu byinshi wenda yakuri iwanjye nyine nka mwambika wese yego wenda akagira ibibura ibibura bye nabonye nabyo bihaba ko ushobora kugira utuntu waba uburamo ukaba wanadufata n'ahandi ariko burya muntu yagukodeshereje biguhesha amahirwe yuko wahita wongera bya bintu byose waburaga none uko wabonye materiyeri zose wajya wambika umugeni ukamurangiza ubwo aba arimo dekorasiyo abarimo kwambika umugeni harimo amadekorasiyo kuko byose babifatira hamwe ya rero nararebye nsanga biragoye yagoye ikindi nakubwira nyine hari umuntu washatse kumfasha yambwiye ko ari muri mu Bubiligi arambwira ngo twakorana ese bije ukeneye nangahe n'ibiki byose yego yagoye ndamubwira ariko tuza kunaniranwa kubera ko ibintu yambazaga nago nyine muri aka kazi kacu nago bishoboka rwose nawe ndagira ngo ahari nabona n'iki kiganiro anyumve ntago wabwira umuntu muri aka kazi ngo mu kwezi uzajya winjizamo wenda dushoye nka miliyoni eshatu n'urugero wenda ngo mbaze ngo nidushora miliyoni eshatu tuzajya mbese tuzajya dukodesha bya bintu ku mafaranga angahe mu kwezi byajya biba byinjije angahe ibi bintu bigira igihe
nago igihe cyose ariko babyambara yego noneho ikindi nabakiriye ubu uyu munsi turi tuvuge nko muri weekend muri weekend ku itariki n'insho akwakira wenda nk'abageni batatu n'urugero imana yampaye umugisha babageni batatu ushobora kuzikundi no kanzu mwese ngayibambika yago nkayibemera kandi mwese ko muzayibona nkanjye uzi kuyikorera mwayikunze bihita bima avantage yo guhita noneho nzidoda izo ebyiri ku buryo nimuza nyine mwese muzayibona kuko urumva ntabwo nakwemera umuntu muri kandi ngo mwese muzayambara isa yego ngo nimurangiza kandi mwese ko muri batatu muzayambara ntabwo byashoboka rero ubwo nicyo navugaga cyangwa se ugasanga nko mu kwezi ubonyemo nk'umugeni umwe bitewe yego cyangwa se nko mu mezi abiri akaba ari uzabona mu mugeni cyangwa se muri kwa kwezi ukabonamo nk'abageni nka bane rero urumva ntabwo hatita umuntu ngo tuzatwunguka gute umuntu akubwiye ati dushoye nka miliyoni eshatu wenda nko mu kwezi ese dushobora nko kubonamo magana atanu sinabimwemerera nshingiye kuki wenda ntazi ko uwo munsi ahubwo nzabonamo n'umwe yego rero icyo gihe njye narabirebye mbona biragoranye ndamubwira nawe ahubwo kereka wenda koko nk'uko ushaka kumfasha tugafatikanya nanjye ukamfasha kwiteza imbere nk'umuntu ushaka kumfasha ahubwo kereka wenda umpaye ayo mafaranga ukambwira ngo genda ukore ibyo bintu byawe witeze imbere kuko ndashaka kubona wariteje imbere amezi hatandatu ndashaka yuko nguhaje miliyoni zanjye eshatu ariko ndashaka nanjye minyungu nyine nko mu myaka ibiri wenda uzawumpayemo amafaranga yanjye aya n'aya twavuganye wanaguhaye ariko n'inyungu yageretseho n'iyi n'iyi uzaba umaze no kunyungukira aya n'aya witeze imbere ariko nanjye nsubize kandi harimo n'inyungu icyo gihe ariko bamfashije yago rero byanze kuvamo kubera yuko iyo data yindi yamaga nabona yuko ishobora ngo byemere nkurikije ibyo byose mubwiye byarangoye ariko reka nawe tumushimire ko yanagize n'uwo mutima kagira n'icyo gitekerezo ntabwo twamugaya reka tumushimire ntekereza ko kandi igihe gishobora no kugera ukabona wenda na kampani runaka ukorana nayo nabyo bishobora no gukunda kimwe nuko wakomeza ukanikorana gutyo ukagera ukabona n'undi muntu noneho ukumva wumva igitekerezo akaba yagufasha icy'ingenzi ni uko uriho kandi ubuzima bukaba bwarahinduka yego ni ukuri bibiri byo kurya bitanu byo kurya igihumbi umunsi ukaba ufite abana biga ukaba ubaye ahantu heza yego ni nayo mpamvu njyewe navuze ngo ndashima imana cyane kubw'imirimo yakoze hanyuma nk'iyi kanzu uyidoda igihe kingana iki igutwara igihe kingana iki ngo byibuze uku nguku imeze ibimeze gutya yarangiye imeze gutya kabone nubwo hari ibindi bikiburaho yego kuyidoda se nshobora no kuyidoda nabona nka cyakira ka wenda kindi kirijemo nkabanciyeho nkabanyiparitse hari ariko wenda ariyo nihaye kuvuga ngo ngiye kuyidoda njye n'icyumweru kimwe nabanyidoze ariko bitewe nanone dekorasiyo iriho haje ndavuga ngo icyumweru kimwe wenda nyidoze imeze gutya ariko hajemo dekorasiyo yayo byaterwa na dekorasiyo ko nshobora kudekoza nk'amasaro bikantwara wenda hafi n'ukwezi ari ukuntu dekora amasaro yacucika kuko akunda ubona ikanzu yegereye mu dusaro twinshi rero bikoreshwa intoki rero mu gihe ndi muri ya ntoki ndi kuyidekora ishobora no kuntwara n'ukwezi ariko atari kwa kundi nabwo ndi kuyikoraho umunsi nicaye oya kwa kundi wenda ndi kugira amasaha yo kuyikoraho nkagira n'amasaha yo gukora utundi tuntu nk'ukwezi naba nyidekoye nyirangije naranayidoze nk'icyo wenda reka tuvuge nk'ukwezi n'igice naba nyishyize hariya yose idekoye ariko neza neza ariko hari izindi noneho ukoresha dekorasiyo uguze ibikoresho bya orijinali ugenda womekaho iyo ntago yagorana nko mu byumweru bitatu wayikora yego iyo mashini ukoresha ni imashini imeze gute ni imashini irimo kugufasha iki kugira ngo akazi kawe kihute yego iby'imashini byo nihatari imashini nubwo nayiguze ariko nimba navuga ngo ziba ari pirate nimba navuga ngo iki shaka kugira ngo ubone imashini nziza biragoye ziba zihenze cyane usanga ziri muri magana arindwi magana atandatu yenda za magana inani bibaho rero naragiye nyine ngura y'ubushobozi bw'ikigero nari mfite iyambere irananira neza nkajya kudoda bikanga icyo gihe nahise mbona n'akaraka rwose kihuse k'amakanzu y'abantu n'umuntu nabwo wari uyampaye muri abo ngabo ngo ndodere abantu yawe yafashaga arambwira ati reka nguhe ikiraka cyagufasha shena w'imari mu mugisha yagona ubwo ndabyibutse ko nibyo byabaye tugera imashini yarananiye kuyikoresha irananira pe irangora najye nibuka nkavuga simana kuko ubu iyi mashini kuki naguze imashini nshyashya uzi ko nabyo nabyicujije nkavuga ati basi yungura ishaje yakoze najya nkambyumva ngo imashini nshyashya iragora njye na mbere hose najya nkoresha izari zarakoze noneho nkagira ngo ni ibintu byo kubeshya nkagira ngo ni iby'abantu baba bivugira ariko icyo gihe yaranduyije irangora mara nk'icyumweru cyose numva nenda gutamara nsubira no kuyikoresha ahubwo ku mutekinisiye wanca amafaranga ariko birangira nsubiye ahantu nayikuye ndababwira ngo byibura banguranire nabonaga bitazavamo pe
naradodaga urushinge rugaturika nakubita bikanga irananira pe irangura handi hose none ubundi ukadoda ikaranda ubundi kacindodo ubundi ndavuga ati ngiye gusara ariko nyuma naragiye nyine banguranira iyo ngiyo byibuze iyo ipfa kugerageza ariko kuyidodesha nawe urumva no kuyidodesha ibingibi shayago biba bigoye ariko nyine ariko uyu munsi barakuguraniye baranguraniye nyine iyo ngiyo niyo mfite banguraniye ndayikoresha nyine nayo ariko nyine nayo biba bigoye nyine nayo ni twa tumashini ye tuba turi fake kwidodesha ahantu haremereye ku bintu gerekiranyije nkuko udodibi uburwana nayo bicika ongera subira inyuma bicika ongera ntabwo biba byoroshye ariko ndabishima Imana yago yego ahubwo se ndabishima Imana aho tugereje no gushima turashima Imana cyane hanyuma aba mama cyangwa abagore bagenzi bawe bakibana n'agahinda k'ibyo baciyemo ni iki wababwira ese wewe wigize utekereza ko hari igihe cyazagera ukaba ubaye mu buzima nk'ubu ngubu ubayemo yego aho byari bigeze kera najya ngira ibyiringiro nyine kuko iyo ureba ikirere kiri imbere ukabona ni cyiza nyine ukabona nyine imbere hari ukuntu byagenda ubuvuga uti imbere hari ibyiza ariko iyo ubayeho nyine ukabona imbere bimeze nk'ibiborotse nyine birakugora no kuyakira bikakugora ukajya ahantu kure cyane rero aho nari ngeze ntabwo nari ndimo gutekereza nibyo nakubwiye ntabwo nari gutekereza ko ibi bintu byabaho nabonaga ngengeza ahantu ibi bintu nari kubibona ko mbishyikira ko byakongera gusubira nkongera byibura no gutunga n'ikanzu nk'iyi yago iyi mfite ubusunishi nongeye kwidodera nkongera nkayikora nkayishyira hano ku murongo usunishimishije ubu ngubu nubwo ikirimo kubura utuntu ariko ndishimye nyine uko nagenda nkora bukeye yuzu uvuga uti ibi ni ibyuya byanjye yee ariko ibi ni ibyuya byanjye nkongera nkayikora nkongera nkayidekora ubu ngubu mba mbishima Imana mba mbona nta kibazo mbamona biri kuza uko byagenda kose ngiye nshyiraho akantu kamwe kamwe ejo wenda nagirirwa umuntu nkabona nk'umukiriya nkagenda nongeraho akandi kantu kamwe kamwe ejo yakongera ikabikanzu ikabikanzu nziza bikemera yego cyane cyane yuko numvaga hari n'abantu bambwira ko rwose bazaza baza kubifata gusa ikibazo no kuza ugasanga materiyeri zose ntabwo zuzuye ariko buriya hamwe n'Imana yatangije umurimo izabikora ndizeye rero urumva ntabwo natakaza ibyiringiro kandi ari byo nabonye yego hanyuma icyo nabwira aba mama rero bagenzi banjye cyangwa icyo nabavugaho yego ntabwo biba byoroshye iyo uri mu kibazo kugira ngo ngenze nkubwira ngo ndagukomeje gutyo gusa ku magambo ntabwo biba byoroshye kubibwira umuntu ari igihe umuntu aba yarumvise amagambo menshi ari igihe uba warumvise n'ibintu byinshi ayigiye uba waranasenze cyane Imana ikakubwira n'ibintu byinshi n'amasezerano menshi ariko byazagera kubera ko bitinze kandi ariko ubuzima burimo kugenda bukurushya karushaho kwiheba gusa ikintu nabwira aba mama nababwira ngo ejo heza harahari impinduka y'ubuzima irahari uyu munsi kurira kwararira umuntu ariko ejo bwa kimpundu zikavuga Imana yatanga impinduka kuko Imana irabikora irabishoboye icyo nicyo navuga Imana irabikora irabishoboye ishoboye kutugirira neza Imana ishoboye kutugirira neza kuko nanjye yangiriye neza narayibonye ni ukuri icyo nabwira abandi ba mama bagenzi banjye bafite ikibazo ni uko igitondo kimwe kuko hari umuririmbyi wa umuvugabutumwa wavuze ngo dushobora kuba turi mu kibazo kimwe njye nawe ariko nkaba ndi kurwana intambara yawe yanjye nawe uri kurwana iyawe ariko twese Kristo yajya kudusubiza akadusubiza mu buryo butandukanye uyu munsi akazi wawe ejo akazi wanjye ejo akajya kwa runaka nuko Yesu ajya abigenza gusa icyo nabwira abantu ni ukwizera Imana twizera Imana nubwo nanjye nabonaga icyo gihe bikomeye ariko niyo nari ndimo guhamagara n'uriya mwanya nafataga wo kugenda yego nari ngiye kubwira Imana ngo ngiye kuvuga ariko hari ukuntu ushobora kwizera wenda nkavuga ngo mfashe nk'iretere nkayandika nkandikira Imana nkahita nko muri uriya mugezi wa Nyabarongo ishobora kuba yagenda nkagenda nkabwira Imana Mana ndakwandikiye inyabarongo ntabwo nzahantu izarangirira ariko ikubi umugezi wose izagenda nyine aho bizagenda bigaherera haba ku nyanja ihera isi wowe uzabona ino letter kariwe ndi kwandikira ugakora nk'ikintu kimeze nka gutyo nanjye kiragiye burya niyo nzira nari ndimo njye nari ndimo kubwira Imana yibwira ngo Mana dore ibintu byose naciyemo ariko wandikiye urwandiko ya ntabwo wari wanyumva rero nari ndimo kuvuga ngo Mana abantu bamvuga banseka banuka ikibazo mfite cyanjye ariko nkabwira Imana ngo niziruhure umutima wanjye kuko sinumvaga ko ari umuntu n'umwe wanduhura usibyeyo yanduhuye yarabikoze yarabikoze yongera kunyereka yuko bishoboka yongera kunyereka yuko hari itabaza hari urumuri rwakumurikirwa ugakomeza inzira ukava mu icuraburindi ukava mu mwijima yego
rero ndabwira abamama bose uyu munsi yuko nimba uyu munsi ngewe hari ukuntu yabigenje ariko nabejo izakora yagwa buriya mva hariya nari ndimo gutekereza ko abamama dufitanye duhuje ibibazo kavuga ngo dukoze nka groupe tukajya duhura tukaganira kandi narababonye nyine benshi gusa byaje kurangira wenda ibitekerezo natekerezaga bitabaye byo nkuko mbyifuza ariko yagonza biharanira singubeshye nzabiharanira bindimo ikindi abantu bamfashije nukuri bandemye mu kindi kintu cy'umuhamagara ukomeye cyane nanjye nkunda gufasha yago niyo naba mfite ikiro cy'ubugari n'urugero ukansa ngumbira ko burayi ntago ubugira nabasha kubugira ngenyine ni nabyo njya nibukira nyuma nyine naje kubitekereza ndavuga ni wenda imana wenda yagiye yibuka n'utwo twose iravuga iterekana mutabare kuko nawe ajya afasha abantu banjye kandi ikindi yago no mu kintu cyose nabonye urahiye ukuri yuko ntigeze nkigika ngenyine kubona bashije nyine narabikoze kuko nabashije gufasha narabikoze kuko njye ntarwaza kunsaka ibikintu njye ngifite ngo ngikwime kereka ntagifite ariko ngifite sha kukikwima birangora sigara n'umutima ungika ngavuga se kuki aje kukinyaka kuki se wenda abivuze nyine nuko yaboneka se ko ngifite ngahita nyine numva imana iribuze kugira ikintu ingayaho nkabikora rero ubu bandemyemo ikindi kintu gikomeye kuko hari abantu bagiye banyemerera wenda ubufasha wenda birangira bitanakunze ntabwo mbagayo ndabashimira kuko baramfa ibyo bemeye nyine bumvaga yuko bari bubikore wenda nabo birangira bidakunze ariko bari babikoze sibyo nabo ndabashimira pe ndabashimira kuko iburi y'umuntu akubwiye ngo nkore iki wenda ntibivemo haba ari undi mutego ahuye nawo ariko mu by'ukuri yifuzaga ngo akore rero nabo ndabashimira kuko byarabaye ariko icyo gihe nkurikije wenda umuntu avuga ngo shaho hari ukuntu nzabigenza nahitaga ntekereza nagiye ntekereza ibintu byinshi nkumva nzabona wenda nk'ubufasha bwinshi ntangira gutekereza ukuntu nzakora kampani yagoreka nkubwira aya ni imashini banyemereye bambwira ko iri no mu mazi iri kuza ariko ntabwo yari yangiraho ndumva narigeze mbikubwira ngo reka nzashima nayo yaje yego ariko ntabwo yari yangiraho nihagera n'ubundi tuzakomeza gushima erega amashimwe ntajya arangira yego iri mu nzira nayo yaba irimo kuza ubwo rero hagati aho nari ndimo gutekereza ngo niza yagwa uzi ikintu numvaga nzagutunguza ndagacucu nari ndimo gutekereza yuko nzagukorera imyenda kuko uburyo kinari nayerekanye urumva barayinyeretse nayinyereka abantu b'abatekinisiye baba bazizi bambwira yuko ari uburyo ushobora kuyikoresha ukandika no ku myenda shego numvaga nzagutungura nkuzaniye imyenda ariko sipantaro n'akantu nakudodeye ko hejuru ukuntu ubungubu ntabasha ariko kanditseho yagwa ariko birangiye nyine ngarutse bidakunze ibintu nifuza oya n'ubundi uzaka numvaga nzagukora surprise nihagera uzabikora urumva rero numvaga nakora nk'akantu kameze nk'agakampani urumva kariho rogo yanjye ariko n'ubungubu ndabiharanira yego kandi nzabigeraho kiriya ni ikimenyetso cyanyeretse yuko bishoboka uzabigeraho kuko aho wavuye n'aho uri uyu munsi hari icyizere reka nongere gushima imana kandi nshimire n'abantu bagize icyo batanga ndetse kandi nawe nkushimire ko wabohotse ugatinyuka ukavuga ubuzima bwawe ukavuga ibyo wabayemo rero hari abantu bababona mutanga ubuhamya gutya bw'uko hari ababafashije bakagira ngo tuba twabipanze mu murimo kubeshya uzumva yumva afite ikibazo azaze mwereke byibura aho navuye n'aho nagiye ntabwo ibingibi ari igipindi abantu baba baje gutera hano ni ibintu biriho ni ibintu bibaho ariko nanjye hari umuntu ugeze kubimbwira arambwira ngo shango buriya ngo nabonye ikiganiro cyawe ubwo twari duhuye umumama twari duhuye baramubwira ati dore wa mumama wawe undi ugeze kubona nyine gukika na gukika ejo avuga ati se ni wowe ati se koko ndamuganira ngewe kandi ibyo wabonye niko kuri nishirambwe gushango ndatangaye wenga nzagende ngisubiremo nkirebe neza ngo noneho ngo nkirebe ngo nari nzi ko ari ibintu nyine ngo abantu bajyaho ngo kugira ngo bitwikire gusa ndavuganaga ari ugutwika biriya bintu bibaho kandi bari abantu baradufasha ubu kuba mfite ino mashini kuba nasubiye mu kazi ye no kuba numva ubu ngundi guseka n'akagahenge no kuba ndi kumva muri njyewe numva nishimye ni ukuri bituruka hariya barakoze pe reka dusoreze ahangaha dushime imana nanone dushimire n'abantu bagize icyo bakora dushimire mama Angelique dushimire umuryango mugari w'abanyarwanda mudukurikira umunsi ku wundi abadusengera batatuzi abadusengera batarahura natwe namwe reka tubashimire cyane mukomeze kudusengera n'ubundi kugira ngo ino mirimo tuzajye tuyishobora biba bigoye hari igihe turwara ariko mwebwe ntabwo muba mubizi hari igihe tugira ibibazo runaka ibikoresho bigapfa ariko mwe ntabyo muba muzi mwe mwaba mushaka kwibonera ibiganiro twabishyizeho rero iyo tutabishyizeho hari igihe mutubureminga nk'ako ngo yago yabaye iki ariko ngo abantu bo kuri yago tivisho babaye iki ugasanga dufite ibibazo by'ingutu ariko tukarwana nabyo bucece tugashima imana ko bijya birangira rimwe na rimwe
bikanarangira vuba kandi namwe amasengesho yanyu n'ayagaciro cyane hanyuma rero reka ngushimire angere reka ngushimire cyane kandi nkubwire ngo courage nibitari ibi ngibi imana izabikora naha tarahanga imana izahakugeza gusa uzibuke gukomeza gushimira imana no gusenga imana nkuko wabisabye nabandi ba mama bagenzi bawe biva mu gusenga wakoze cyane yego namwe murakoze cyane imana ibahumugisha yego